Mwiriwe, dogita. Muga, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki, muga? Ibi ni ibiki, dogita? Babyeyi, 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 babyeyi. Bano banyamakuru twabaha karibu, nta kibazo. Nta kibazo, nta kibazo. Uriya muntu wari uri hanze nari maze kumufasha, nari mbonye ko ikibazo cy'inyatsi cyiwe, inyatsi yiwe ndayitwitse, iratumutse, itumutse nk'uriya mwotsi. Babyeyi, babyeyi, abangaba abanyamakuru nta kibazo, twabaha karibu. Ku bantu bane nari nshigaje umuntu umwe, nari namaze kubafasha. Ababyeyi, murakoze kunyemerera. Ababyeyi, babyeyi, babahaye ikaze n'ababyeyi, nta kibazo, twakomeza. Iryo jwi numvaga rivuga se riba ari iryanjye? Karimo ibanga, ntabwo. Ongera uko. Hafi, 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 hafi. Kazahuti nageze kwa muganga Muramira mpamanirayo, kagire gutya mu ntoki, kasige mu ntoki. Mugabo, bisa nk'ubidukorera, wenda umuvaneyo se tigaruka. Nabyemera, nabwiye. Ihangane, bahise bakuvanayo. Abantu bo hanze nyambakemurira ibyo bibazo, ubwo n'abataramenya bangana nkabibakemurira. Muraza kwihangana manze murangirize, ubu ndimo ndamukurikira, ndareba ikibazo afite cyiwe. Nk'uko mubibona, twasuye wa muganga uherutse kugaruza ibintu byari byibwe. Icyo tugusaba ni ukora subscribe aha kuri Umuvuzi Gakondo. Hano ku Muvuzi Gakondo kabisa twabuze ngo reka dusure muganga tumenye byinshi bimwerekeyeho. Ubu ngubu twageze mu karere ka Kacyiru kabisa. Ubu ngubu niko kwa muganga biri kungora gusa. Tugiye kurute, tugiye kureba wa muganga, tumuganirize, atubwire ubundi bumenyi afite buhambaye. Nkwibutsa ko ukeneye kugira kuvuza uwawe cyangwa uba ari ikibazo ufite wamugana, ari inyatsi, ibintu byose arabivura, kuko uyu niwe muganga wa mbere mu gihugu. Amarozi y'amatamikano, amategano arayavura. Reka dukomeze, tugiye kuhagera kabisa, tugiye kuhagera kabisa. Gusa weho ntuze gufunga kamera yawe. Ubu ngubu tugeze, tugiye gukomanga, mu nkurikire gatoya turebe. Bibutse aha ngaha tugeze, reka dukomange turebe ko bazi kudukingurira. Barakomanze, murabona ko tumaze kugera iwe. Ubu ngubu twinjiye mu nzu ye kabisa, twinjiye. Nkwibutsa ngo urizo nimero nizo wahamagara kugira ngo tugane nawe. Ni hehe turi buze guca? Okay. Mwiriwe, dogita. Muga, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki, muga? Ibi ni ibiki? Dogita, tuba Uretse tubanze tuvugane nawe. Dogita, sorry. Muga. Dusohoke, tube dusohotse. Mbese ko tubonye ibintu hano mu rwumbi, twakwegera se? Wareka tukegera hino cyangwa dusohoke niba uri buduhe akanya nyuma. Ibi se, ibi ni ibiki wari utwakirije koko? Ibi ni ibiki wari utwakirije? Irihe banga? Tumenye amakuru birambuye. Nta kibazo, twaganira nubwo nari mfite abantu bari hanze mu mahanga nari ndi gufasha. Reba no kuvura abo mu mahanga. Aya masaha mba nashoje akazi k'abantu bari inaha, ndimo mfasha abantu bari mu mahanga, kuko imbaraga zanjye ntabwo zigarukira hano gusa. Kwicara biremewe? Wakwicara hano, nta kibazo. Kanicarira, nta kibazo turi bugire. Ikibazo uretse kumubaganira n'ibindi byo nta kibazo. Ibi ni Ko bihise, ibyo ni ibiki byatse? ko biducumbanye. Hari umuntu ubu ngubu ndi kurebera ibibazo bye. Muraza kwihangana manze murangirize, ubu ndimo ndamukurikira, ndareba ikibazo afite cyiwe. Ubu ngubu uriya uri kumurebera ikibazo afite? Yego. Uwo muntu se ko tutamusanze hano? Uyu muntu ari mu mahanga, n'abantu bo mu mahanga mba ndi gufasha. Ukaba se Yego, ntimugire ikibazo rwose. Izi ni imbaraga mba ndi gukoresha. Mwabonye ko nta muriro nta kibiti nari mfite gicana umuriro. Oya, nanjye Nicyo nshatse Izi kubaza. ni imbaraga mba ndi gukoresha. Ko nta kibiriti mbonye ushyiraho, akaba nta kintu, nta muriro wari uri munsi, mbona hasi bisa nk'ibitose. Uyu nguyu ni umugabo uri mu Buholandi, afite ikibazo cy'inyatsi. Ubu mba ndi kumutwikira inyatsi. Ubu mba ndimo mufasha, nta kibazo. Ubu gutyo urabisoje? Ndabona n'abandi barimo baguhamagara. Ndahamagarwa cyane kubera serivisi abantu baba bakeneye isi yose. Mbese dogiteri, ni icyo ukoresheje kugira ngo uriya muriro wake, uko mbonye bihise byaka, kandi ko nta kibiriti mbonye ukoresheje? Ni imbaraga za nyuma ndi gukoresha. Cyakoze ndi kubona ababyeyi bandebye nabi kuko ntabwo nabakiye karibu. Uravugisha ukuri, dogiteri? Babyeyi, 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 babyeyi! Yego, muzukuru. Bano banyamakuru twabaha karibu, nta kibazo. Nta kibazo, nta kibazo. Uriya muntu wari uri hanze nari maze kumufasha, nari mbonye ko ikibazo cy'inyatsi cyiwe, inyatsi yiwe ndayitwitse, iratumutse, itumutse nk'uriya mwotsi. Babyeyi, babyeyi, abangaba abanyamakuru nta kibazo, twabaha karibu. Ariko nimutinde, nimutinde. Ku bantu bane nari nshigaje umuntu umwe, nari namaze kubafasha. Ababyeyi, murakoze kunyemerera. Ababyeyi, babyeyi, babahaye ikaze n'ababyeyi, nta kibazo, twakomeza. Iryo jwi numvaga rivuga se riba ari iryanjye? Ni iry'ababyeyi. Nigeze mbabwira ni aka kazi nkora ni umurage narazwe n'ababyeyi.